bw'Abanyafurika mu nyemere mbabwire ko CAF yohereje aba instructeur birumvikana bagiye gusura ikibuga cya Benjamin Mkapa stade yara mu gihugu cya Tanzania. Impamvu bari bagiye kuyisura nta yindi nuko igihugu cya Tanzania cyamaze kudepoza dokima ivuga ngo turifuza kwakira igikombe cya Afurika 2027. Tanzania ko amaze kugera ku rundi rwego mwabantu mu nukuvuga ngo CAF yohereje abantu bajya gusura ikibuga cya Uwanja wa Mkapa dari bari bariyo muri weekend. Impamvu nuko Tanzania yasabye kwakira igikombe cya Afurika cya 2027 bivuze ngo iyo ufite ibikorwa remezo iyo ufite stade biroroshye cyane ko wa hostinga ibikombe nk'ibi ngibi birimo igikombe cya Afurika. Ngibyo ibijyanye n'umugabane wa Afurika, ubwo ibindi turaza kugenda tubigarukaho. Nyemera nsoma ubutumwa bw'abantu batandukanye mbere yuko ngaruka no mu Rwanda. Claude Zambia, ubutumwa bwawe nabonye ati morning, urakoze cyane. Hanyuma ni kapiteni w'abafana ba ekipe ya IPR mu Rwanda, akaba ari n'umuyobozi w'abahuriga ba IPR, birumvikana yaratowe cyane muri mu nteko rusange yahuje ubuyobozi bwa ekipe ya APR Football Club irangajwe imbere komite irangajwe imbere na Fanderishari, ndetse yewe iyo nambi bahuza n'abayobozi ba Fan Club. Rujugiro nawe yarahari aza gutorwa nk'umuyobozi cyangwa se nka president w'abahuriga ba IPR. Iri ni itangazo rigenewe abahuriga ba IPR bose. Nyuma y'umukino uzaduhuza na Marine kuri uyu wa gatatu tariki 2 z'ukwa 2023 saa 9, buri muhuriga wese arasabwa kuzitabira inama izabera muri Kigali Pele Stadium. Birumvikana ubwo nuko ngo nyuma ya match abafana ba IPR babahuriga ntimwemerewe gutaha, ubwo muzakoramo inama n'umuyobozi wanyu Rujugiro izayoborwa na perezida w'abahuriga ariwe Rujugiro uzaba yageze kuri match. Umuhuriga wese uzagera kuri match ntazabure kuko hazigirwamo ibizafasha abafana b'abahuriga ba IPR. Murakoze cyane, ubwo n'ubutumwa bw'umuyobozi birumvikana w'abahuriga ba IPR Rujugiro cyane arakoze cyane kuri ubwo butumwa, ubwo n'abahuriga ba IPR babyumvise cyane. Reka twihute cyane twerekeze mu mikino ya gishuti imbere yuko ngaruka ku mazina amwe n'amwe, harimo na Mugiraneza Jean Baptiste Migi. Munyemerere twihute cyane, uyu munsi saa 12 zuzuye kuri Kigali Pele i Nyamirambo haraza kubera umukino wa gicuti wa kabiri ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sports, akaba ari umukino wa kabiri ku ruhande rwa ekipe ya Gorilla wa gicuti, kubera ko match ya mbere ya Gorilla bakinnye n'ikipe bita Vision mu cyiciro cya kabiri bayitsinda ibitego bitatu, hanyuma umukino wabo wa kabiri barakina n'ikipe ya Rayon Sports, ariko Rayon Sports niyo ibuze kubakira, bivuze ngo Rayon Sports niyo iribuze kwishyuza. Rayon Sports na Gorilla ni saa 12 kuri Kigali Pele i Nyamirambo. Umukino wa mbere wa Rayon Sports wa gicuti banyagi ikipe ya Brothers bitega 9, match yabo ya kabiri banganya n'ikipe ya Vitalo, hanyuma match yabo ya gatatu baraza gukina n'ikipe ya Gorilla. Yego, baraza gukina n'ikipe ya Gorilla, ubwo birumvikana saa 12 abakunzi ba Ruhago baraza kunyarukiraho kugira ngo baze kwihera ijisho uyu mukino uri buze guza. Ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya Gorilla Football Club, tubibutsa ko Gorilla yo nimara gukina kwa gatandatu zerekeza mu gihugu cy'u Burundi hazakina imikino ya gishuti, harimo umukino wa Vitalo bazakinira mu gihugu cy'u Burundi, ndetse n'umukino wa Olympic Stade hariya mu gihugu cy'u Burundi. Ngibyo ibijyanye n'umukino w'uyu munsi, hanyuma ku munsi w'ejo saa 9 zuzuye umuriro uzaka hagati y'ikipe y'ingabo z'igihugu APR Football Club, nyuma yo guhindura polisi bakamenamo intwaro zikomeye cyane ku munsi w'ejo, bakazakina n'ikipe ya Marine kuri Kigali Pele isaa 9. Uyu mukino ni lazima abantu urebe, abafana ba IPR eba na stade muzayikubite muzure kugira ngo mwereke abakinnyi banyu ko bafite support y'abafana ihagije. Icya kabiri, mwari mukumbuye abakinnyi b'abanyamahanga benshi baravugaga ngo ntituzagaruka kuri stade batarazana intwaro bazimennyemo. Muri izo ntwaro bagiye bamenamo, ukeneye kuzirebesha amaso yawe ubwawe ukavuga ngo hano IPR twaguze neza, hano birashoboka ko wabayemo kwibeshya, hano birashoboka ko tuzagera mu matsinda. Ibyo byose ubikora uri ku kibuga, ariko utari ku kibuga nta kintu na kimwe ushobora kuba wamenya. Niyo mpamvu rero ku munsi w'ejo abafana ba IPR basabwa kuzura stade bakihera ijisho. Hanyuma nyuma y'iyi match ku wa gatandatu
ni tariki ya kwa gatandatu ni tariki reka ndebe kwa gatandatu azaba ari tariki ya kwa gatandatu azaba ari tariki ya gatanu nibyo niho mukino wa kabiri wa gishuto ya IPR uri nuvuga ngo Rion Day iri ku itariki ya gatanu n'ubundi kwa gatandatu kuri Kigali Pere APR na n'ikipe bita Kiyovu Sport bo barebye basanga ibyo bya Rion Sport ntacyo bibabwiye cyane ko buri kipe ibifite gahunda yayo bazakina umukino wa gishuti n'ikipe ya Kiyovu APR na Kiyovu umukino wa gishuti ukazabera kuri stade ya Bugesera ndabisubiramo APR versus Kiyovu Sport umukino wa gishuti uzabera mu karere ka Bugesera kuri stade ya Bugesera uyu mukino uzakinwa kwa gatandatu mu Gihinya Mirambo hazaba hari gahunda za ekipe ya Rayon Sport n'abakunzi bayo hanyuma n'icyo umuntu yavuga kuri iyo mikino itandukanye ya gishuti andi makipe nayo nagenda akina imikino ya gishuti tuzagenda tuyibagezaho gatanu kuri gatanu nyemerera nkubwire ko twihuse cyane mu yandi makuru atandukanye turi hano mu rwa Gasabo ekipe bita Rayon Sport kuri Rio de azaba ari kwa gatandatu bakazakina n'ikipe bita Loto Popo FC niyo muri Benin Rayon Sport batumiye match muzamanga n'ikipe bita Loto Popo FC niyo muri Benin iyi kipe ikaba ifite igikombe cya championnat cy'icyiciro cya mbere batwaye muri 2021 bivuze ngo Rayon Sport ikazakina n'ikipe mu gihugu cya Benin hanyuma iyi kipe ikaba yarabaye ya kabiri inatwara igikombe cy'igihugu ikazahura n'ikipe bita Fos Rabat muri CAF Confederation Cup nimwe mu makipe akomeye kuva Cotonou uza mu Rwanda ubwo ndavuga muri Benin ku ndege na masaha ane yonyine ko uvuye Kanombe werekeza Cotonou na masaha ane bigutwara uhaguruka saa mbiri ukagereyo isasta bivuze ngo rero ntabwo ari kure ekipe niyo mpamvu babashe kuyitegera ndetse ikaba igiye kugaruka birumvikana igiye kuzana mu Rwanda kugira ngo ibashe guhatana n'ikipe bita Rayon Sport hanyuma munyemerere mbabwire twerekeje noneho mu bakinnyi tuvuye kubijyanye n'ibivugwa ku makipe birumvikana ubwo nane makipe afite imikino y'ishuti bazagenda babitugeza batugeza randevu kugira ngo tugende tuzitangariza abakunzi bazo nyemera ngubwire ko ikipe bita Gasogi United yaraye yakira rutayizamo wabo w'umukongomani yitwa Cedric Lisombo Lisele uyu nguyu yageze mu Rwanda ku munsi wejo akaba ari buze gutangirana imyitozo n'abagenzi be no musore uvuka Kisangani akaba aturanye n'uwo bita Richard Kilongozi Bazombwa Kiyovu Sport yamaze kugura batazira zozo akaba arageze mu Rwanda ku munsi wejo uyu mukinnyi yatsinze ibitego yakinnye imikino 13 ya championnat muri ekipe ya Rwamagana umwaka ushize atsindamo ibitego 8 atanga assist 9 bivuze ngo Gasogi United yaguze umwe mu bakinnyi beza bo kwitondera cyane n'umwe muri batazamu bakomeye cyane hanyuma tukiri ku bakinnyi hano mu Rwanda bigenda bivugwa mu bakinnyi batandukanye gato cyane ekipe bita Sigali yarayitangiye imyitozo nyuma gutangira imyitozo ya mbere hagaragayemo abandi bakinnyi bashya muri abo bakinnyi bashya bagaragaye barimo uwo bita Micho Juste arimo arakora igeragezwa ntabwo yahawe lisansi ntabwo arasinya Micho Juste ari muri teste undi mukinnyi uri muri teste yitwa Maxime Sekamana ndetse n'abandi bakinnyi batandukanye abo nibo nabashe kumenya bafite amazina hanyuma abakinnyi bafite lisansi basinye ku munsi wejo yitwa Nishimwe Blaise umungu wa Mateso Jean de Diemze wa kuzengeya zengeya ariko Blaise mwabantu mwe yarirashe Blaise umupira yarazi mwabantu mwe iyo ataza kuzana amabrage ye ngo aze kuza kugirana utubazo na ekipe ye yararimo ya Lyon Sport Blaise ubu ngubu bari mu banyarwanda bafite agaciro ko ku rwego rukomeye ari kwibaze Blaise ugeze aha nasinye abantu ntibabimenye abantu bakabibonera mu myitozo ibaze Blaise amakuru namenye ushobora kuba yarasinye installation ya miliyoni 2 hanyuma akazajya hembwa ibihumbi 400 by'amanyarwanda no kuvuga ngo umushahara we usubiye inyuma ko yahembwaga muri Lyon Sport kuko muri Lyon Sport yageze ku bihumbi 650 agiye kujya hembwa 400 umupira w'amaguru iyo usuzuguye nawe uragusuzugura mwabahungu mwe b'abanyarwanda cyo kora ubu ngubu ntekereza ko nawe uzongera kuryama no kumva ko yagezeyo kubera ko ubu ngubu ngira ngo murebe ko ingoma zahinduye imirishyo hanyuma ngibyo kubijyanye n'uwo musore nyemerera nkubwire ko iki uwo bita mugira neza Jean Baptiste Miguel ku myaka yo 32 iri ku byangombwa niyo ndibuze kuvugaye ku byangombwa handitse ko Miguel yavutse tariki ya 7 z'ukwezi kwa kabiri 1991 bivuze ko migi nange muruta
afite metero imwe n'ibice 88 yakinye amakipe atandukanye arimo La Jeunesse, Kiyovu Sport, APR Football Club, Azamu FC, Gor Mahia, ndetse n'ikipe bita KMC, akakina n'ikipe bita Police Football Club. Uyu musore bita Mugiraneza Jean Baptiste Miki. Yazamuye ibiganza ku munsi w'ejo muri kikorwa imikino. Abo twabanye nibwo twa breakings inkuru ko Mugiraneza Jean Baptiste Miki agiye kungiriza Rumumba Sosten. Hanyuma tunavuga ko bibaye byiza akora statement nk'iyabakame agasezera. Wagira ngo yaratwumvaga. Migi rero ku mugoroba nibwo yarasezeye abinyujije kuri social media ze. Yewe uje no kuri stati wabibona nandi yatandukanye ashimira makipe yagiye anyuramo avuga ko ari urugendo rurerure ashimira abantu bose bagiye babana hanyuma Migi biza kuba ngombwa kwa sezera ariko gusezera kwa Migi byari bihatse kwinjira muri ekipe ya Musanze ku munsi wejo twababwiye ko ntagihindutse yagombaga gusinya ku munsi wejo ariko ntagihindutse biteganjwe ko uyu munsi Mugiraneza Jean Baptiste Migi ashobora kuba yakwerekeza muri ekipe ya Musanze mu buryo buri ofisha akaba zafatikanye na Lumumba Sosten ndetse akaba zafatikanya n'uwo bita Imurora Jafet bakunda kwita Drogba ngibyo ibijyanye n'umusore bita Mugiraneza Jean Baptiste Migi wamaze gusezera ruhago Migi navuga ko ntakina tatanze na kimwe yaranditse aragira ati muraho nshuti bavandimwe Fasha umwanya ngo mbashimire ku bihe twanyuranyemo buri kintu kigira igihe cyacyo kuri nge iki nicyo gihe ngo mpagarike gukina umupira w'amaguru mwarakoze mwese kunshyigikira kugeza uyu munsi dukomeze tujye imbere arakomeza ati habari zenu ubwo yese abishyira mu giswahili kubera ko yakinye muri Tanzania kugira ngo nawe muri Tanzania bimenye niki umuntu yavuga kuri Mugiraneza Jean Baptiste Migi ikipe bita Musanze iri mu biganiro n'uwo bita Niyonzima Ali Niyonzima Ali nibyo nababwiye ngo umupira w'amaguru iyo usuzugura gusuzugura ibaze ko umuntu bita Ali muzi Niyonzima Maestro w'amavubi wakinye muri za East Kigali za IPR namukura muri umuna wa Ngando Omari niba atari mukuru we arimo arifuzwa n'ikipe bita Musanze ibiganiro bigeze kure kuko Ngando yakwekeza muri ikipe ya Musanze abandi basore bavuga muri ikipe ya Musanze n'uwo bita Bertil Muramba barira umwe mu mediteri beza cyane babakaseri aravugwa muri ekipe ya Musanze dore ko nibiganiro yabigiranye na bamwe mu bayobozi igisigaye no kwimusora sinya hanyuma undi musore yitwa Turatsinze John bakunda gutazira kibonko bavuye muri ekipe ya Police nawe ari mu biganiro bya nyuma n'ikipe bita Police Football Club mugiye ku ruhande rwa ekipe ya Lyon Sport bari mu biganiro n'abakinnyi bagera kuri batatu muri abo batatu amakuru hari nuko uwo bita Luvumbu isaha n'isaha mushaka kujya kubona mukabona Luvumbu nawe aragarutse kubera ko ibiganiro bye na ekipe ya Lyon Sport byongeye gusubukurwa kubera ko barebye basanga bafite ikibazo kuri nimero 10 hanyuma indi nkuru muri ekipe ya Lyon Sport hagati ya mbirizi n'umuntu bita Rafael Osalwe Olise umutoza navuga ngo hagomba kugenda mumwe kubera ko abanyamahanga ari benshi amakuru hari nuko hagomba kugenda mbirizi ngo kubera ko basanze Rafael ari hejuru y'umuntu bita mbirizi cyane ubwo bari hafi ya mbirizi bamubwire ngo isani sa Lyon Sport ishobora kuguhambiriza mu gasesa amasezerano Hanyuma Lyon Sport irimo irashaka umwataka yitwa Elvis Rupia ni rutayizamu wa Police yo muri Kenya yabaye top scorer ikipe ya Police ibiganiro bigeze kure ariko na Lyon Sport amaze kunaga makaguru Lyon Sport ngo iramwifuza kubera ko uyu muzungu wa Lyon Sport yavuze ko ashaka undi mwataka wo gufatikanya na Bar hanyuma ese nakaba uwa gatatu Lyon Sport iri mu biganiro nundi musoro kinagati Sainet turaza kugenda tubigaruka Kiyovu Sport itegereje umusenegali wayo